Yumva sha. None ako se? Ngaho kagira inkuru rero, ni story se ushaka kumbwira? Ni icyana wabonye ko nkunzi kukunda ijana. Yaba data. Amayi uramenyera ako kantu ni kabi. Alaikum. Kwikishanye mu modoka. Uwo mukobwa rero. Mperuka ubwo? Nta n'akanamba yaguhaye, byibura ngo unagafate no mu mutwe. Ibaze mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye, ninde wo kusa ikivi? Ndamutse mpfuye, ninde wo mvuga ibigwi? Ndamutse mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse. Ko kuva muri gare ari danger. Kuva muri gare ni danger pe. Ariko igihe cyose nibonera ahantu hari akazi ndagakora, kuko ubu ngubu ndakennye ku mufuka, ubu ni low. Nasiga abanjye, ibaze pfuye nariye na ya kofi yanjye, ibaze pfuye na hit naringiye gufata, abana naringiye kwifoka, ibyanjye byose ubwo nkabisiga. Ibaze pfuye nahiguye umuhigo nahize gufasha imfubyi n'abapfa. Hajya kubaza bari abantura. Ndabona ariko nabo ariko hari icyo bategereje, kambabaza. Mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye. Ibaze pfuye. Ikibazo kumurihanura. Turi hano uko twabuze icyo dukora. Ukomere. Ntabuze icyo mukora. Twabuze icyo dukora. Muri nkanjye sahera. Wowe se uvuye he? Bagana. Dore mvuye muri barinyahe. Mani zinjagira twafashe tuzikorera iki? Abanyarwanda nta nkoni bafite bahere. Urebye ni bisa nkabyo. Bisa nkabyo rwose. Ese wagenzwa n'iki muri Kigali? Rero umva, ahantu numvaga bavuga ngo batanga akazi. Akazi, urubyiruko nkaruha akazi, ibaze. Bagakora ubuse nkamwe muri hano bushingiye ku ki? Pfuye mama namweretse umwuzukuru. None twakoranye. Ikibuga. Tujyane ku kibuga cy'indege turebe ko twabonayo akazi. Aho se nkamwe rero Urakadusabira kubera uri ariko rero Urakadusabira. Ariko oroshye nkamwe muturuke Kigali, murabona umuhanda. Iwe nibyinshi ubu byaba bihagaze. Cyiza cyane. Twebwe uzi ukuntu dutuye mu cyaro, yaba dutuye mu cyaro kimwe icyondo. Nko mu kuburisha ishinge. Niba n'ikinyeri hari iriboneka. Ariko rero ntabwo riboneka, dore ni ugufata utwo twatsi ubonye ugakubura. Ugakubura. Ukarunda ibaze. Aho hantu wumve mwumva kandi mu wumve makuru. n'ikintu wumve n'ikintu urumva muri barinyaye, ibaze ukuntu bahiga. Aho mwicara ku busambi. Haba we nibe n'umusa. Ndabyibutse naho nyigiye. Turakura tukarunda n'imyanda mu nzu kuko twabuze ikimoteri dushyiramo amasambu do yakabanza ni pati imwe. Akabanza aha rero mungiriye neza nkanrangira akazi rwose, nanjye nkazamanuka mfite ikofi mu cyaro muri barinyahe nkavugurura hagahinduka ngo baryahe. Sha, ma, Hagahita hahinduka ngo urabona baryahe. ko uyu muntu yakubiswe. Aho kuba barinyahe bagahita baryahe. Yahe. Ku kibuga cy'indege. Namwe rero mbonye ariko ntabwo twibwiranye. Njye rero urumva, ku buryo turi bukomezanye uyu muhanda, ese ubundi uyu muhanda ujya hehera? Uyu nguyu ujya ku kibuga cy'indege nyine hahandi ho basubira akazi. Zimwe. Za Boeing zose z'ubu uri kubona. Za kajugujugu za Rwanda baba nimpagera ni ukujya nzireba. Ah, nizo. Ni ukujya Ntabwo nzireba. dushaka. Ariko rero urumva mundangire akazi karyoshye ku buryo wenda wowe urabona mu cyaro ipfiriye, urumva umuhinzi bamuhembaga 700. Kandi 700 kurya, urumva isenyeza wakura 700 ukazabitsa intuze. Aho mwari mwaranakubiswe. Barakubiswe. Usanga nk'umuhinzi akorera ngaho. Ina ni 500. Ibaze mpfuye, ibaze mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye, ibaze mpfuye, ibaze mpfuye. Kagira Hari inkuru rero. ahantu batanga akazi bisaba irangamuntu. Ndumva nyifite sha, ndumva nyifite. Nanjye irangamuntu. Ibaze mpfuye. Umuntu ni ubuno, umuntu ni ubuno. None se reka nkubaze, wenda numva nkawe nubona amafaranga uzagura iki, uzagukoresha iki? Njya ni ukugura. N'ipine badagitwara ngo Wowe nzayashora mu bakobwa. Uzashora mu bakobwa? Mu bakobwa. Ijipo itera umwa. Atakaye kare. Reka nkubwire, amafaranga rero nzabona ni ukubanza kurya, kwita ku gifu, kwita ku gifu. Ariko nanjye dipine ritwara ngo we. Ariko witwara wahaze. Ibintu ni ubunave. Ndamutse mpfuye, ninde wo kusa ikivi? Ndamutse mpfuye, ninde wo mvuga ibigwi? Ndamutse mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye. Tuzi umumotari, iyo umubwira se akakugeza ku kibuga cy'indege. Amafaranga ari makeya. 18. Ibaze nawe, muri bane hehe mu karere ka n'akarere, ntabwo nkwibuka ahantu ntuye, bisa nkaho kugira ngo ukuganira nzamenye. n'ibikeri. Ubu ni Kigali sha, ni ukubona ni bakeya nyine, nuko nta kundi wabigenza. Ibaze mpfuye, ibaze mpfuye na eti niyirinze urupfu ntirureba ibyo utunze, umuhungu, umukobwa, umukambwe, bweze reka ncange irange, ndabona iby'isi bimbanye amatage, ibaze koko ubu ngiye ese Ahubwo se n'ibyo byumweru 2 uzaba Kurya. Ko duhenze tujya muri Ubu byaba bikwiye cyo kwitata mu budade keze ngafata ubwo nake njya kuwufata. Kakarite fresh. Bakarite cyane. Kadanje. Ni ukubona Nitange kwisi byabaye gana. Kora akantu katari sérieux neza. Usanga buri Ariko kikunze turebe. Hari ikibuhishemo. Oya. Ikibuhishemo. Ni ikintu bita hitima, hiti biri. Tangiye utwara bushombe nimba munsi nzabe katage kinjagera izaba b'impande gusa nanjye na naho nyigiye. Ndamutse mpfuye muruzi amahanga wapfuye umuhanga, ndamutse mpfuye. Igihe twagendeye ntabwo turahagera. Twahageze. Ntabwo turahagera. Twahageze, uzahageze. Abanzi bacana amabuji, abankundaga bari kurira, famille yanjye iri ku kiriyo, iminsi yababera umwijima, igihugu umuhombya umugabo. Ibaze mpfuye, ibaze mpfuye. Ahantu ufite icyo wahishemo, ahantu. Ese buriya ni iki kirimo? Ni ka kantu. Twikomeze. Ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye, ibaze mpfuye, ibaze mpfuye, ibaze mpfuye, ndamutse mpfuye, ninde wo kusa ikivi? Ndamutse mpfuye, ninde wo mvuga ibigwi? Ndamutse mpfuye. Ni ahandi, ni ahandi. Ariko ikintu cya mbere twamaze gukora, twamaze gusoma amabwiriza. Twarangije. Twarangiza, mwebwe muzi tugenda akazi bakaganira. Ibaze mpfuye.